imibereho inejeje ku isi iba mu muryango nta handi wayibona hanze kugira ngo iboneke nabwo dukeneye umuryango uhaze kandi wumvikana uzawushake umuryango uhaze kandi wumvikana uba ufite abantu bafite umutima utuje kandi bemera gukosorwa ujye wemera gukosorwa ubwo mwasezeranye ku bana urukundo ruyihangana noneho kubw'ibyo hariho amasezerano atatu ni ndagukunda nzagukunda ukuri nzagukunda n'igihe uzaba utagifite igikundi ntimukihutire gutana cyangwa gutana mu mitwe cyangwa kuryana cyangwa guteranya abana cyangwa guteranya imiryango cyangwa kurushya leta cyangwa kwahukana ahubwo mwumve neza ko umwe ubwo uri mwiza wowe uzabicyanzu uwo munyantege yihishamo Niba tuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru Bavandimwe bakunzi b'ibiganiro by'abagorozi tubahaye ikaze kandi turabasuhuje tubifuriza kubana natwe muri iki kiganiro dukunze kubategurira ibiganiro bitandukanye by'iyobokamana mu mashami anyuranye harimo iby'imiryango ubugorozi ubuzima ubuhanuzi n'ibindi ni muri urwo rwego uyu munsi twabateguriye ikiganiro mu kanya tugiye kubabwira insanganyamatsiko yacyo kuko abakunda kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye haba kuri YouTube kuri channel yivugurura n'ubugorozi ndetse no ku rubuga rwa website wa eshatu akadomo reformation voice akadomo org n'ahandi hatandukanye mukunze kudukurikira ni muri ubwo buryo rero uyu munsi twabateguriye ikiganiro ariko mbere yo kukibagezaho nje mwumva kandi mubona amazina nitwa Kayora Rabani tukaba dufite abatumirwa baza kutuganiriza kuri iyo nsanganyamatsiko mbere yuko tuza kuyibabwira reka tubasabe bibwire ababateze amatwi n'abakuriye iki kiganiro duhereye ibumoso amazina ni Byiringiro William ndumukiriza butuma bwiza bwivugurura n'ubworozi amazina yanjye ni niyo yita Deni nkaba ndi umubwiriza butumwa muri ubu butumwa bwiza bwivugurura n'ubworozi murakoze noneho iburyo bwanjye muzena wakwibwira abadukurikiye murakoze cyane nitwa Nzungu Gadi nanjye ndi mu babwiriza abagoreza ubutumwa buheruka arakoze cyane kandi barakoze rero uyu munsi tukaba twateganije kubaganiriza ku nsanganyamatsiko ivuga ngo imiganda myiza yo kubaka umuryango imiganda myiza yo kubaka umuryango bitewe no gusenyuka kw'ingo gukabije muri iyi minsi bitewe n'ingo nyinshi zubatse ariko nanone zirimo imyenge zirimo imitutu ziri hafi kuriduka bitewe nanone n'abantu baba bakeneye kumenya inama zabubakira zabafasha yenda bo bakaba bataratangira uwo mushinga cyangwa babigamije cyangwa n'abafite izubatse neza ariko bakeneye ibyazikingira ni muri urwo rwego twateguye kuganira kuri iyo nsanganyamatsiko kandi koko iteye amatsiko tutabatindiye rero mbere yuko tuyitangira reka dusabe mwene data Byiringiro adushyire mu maboko y'Imana hanyuma dukomeze turagushimye data w'icyubahiro dukunda cyane uri mu ijuru tugushimye ko waduteguriye uyu mwanya wo kuganira n'abana bawe turagushimye cyane izina ryawe rihabwa icyubahiro tugusabye cyane kutuyoboza umwuka wawe wera kandi ikiganiro tugiye kuganira n'abana bawe ukiyobore buri wese uteze amatwi ubikurikiranye ugenderere umutima we ijambo ryawe tugirire umumaro kandi ingo zubatswe muri iki gihe giheruka wongere kuzisana inama zose zatuma zubakwa neza wehe buri wese kuzitegera amatwi kuzishyira mu bikorwa byose ni ko ushaka tumusabye mu izina rya Yesu Amen. Yarakoze
rero nkuko twabibabwiye ngira ngo abagize amahirwe yo gukurikirana ikiganiro cy'ubushize twaganiraga ku gusenyera Satani mu muryango ubwo byumvikane ko imiryango yugarijwe rero mu rwego rwo gutangira nkaba nabaza mwene data nzungu muri rusange ibintu bikunze gusenya imiryango ni ibiki birumvikana ko ari byinshi tutabigeraho byose ariko ibya rusange bikunda gusenya imiryango abantu barabanye bakundanye barashakanye umugabo n'umugore ariko ingo zigasenyuka abantu bakajya mu nkiko cyangwa ntibazijyemo umwe agatumbuka akagenda abandi bakiyahura ibi muri rusange ibikunda gusenya imiryango byaba ari ibihe murakoze Satani nk'uko bizwi ni we nyirabayazana w'ibibi n'ingorane n'amakimbirane akaba yagiye kwibasira umuntu aturuka mu mutima agagira mu muryango ndetse akiroha mu itorero isi kabihumanya ariko agira n'inzira akunda kunyuriramo cyane cyane iyo yibasiye umuryango bwa mbere ubaza Bibiliya uti mbe Satani azate yagiye gusengera umuryango cyangwa se agiye kwibuza amahoro ni imigani 11:29 yatubwira amagambo menshi ariko dushaka gusoma ngo yangaya gusa ngo utere imitukaro mu rugo rwe umurage we uzaba umuyaga kandi umupfapfa azahakwa n'ufite ubwenge bwa mbere Satani yagiye gusenya imiryango ba bandi bagira gukundana ba bandi bagira gushakana ba bandi bagize bumvikana batangira guterana imitukaro umugabo akawutera umugore akawutera abana bakawutera ariko utera imidugararo mu rugo rwe umurage we uzaba umuyaga umuyaga uvuzwa aha ni intambara mbese ubwo azahorana intambara mu migani 14 umurongo waho wa 21 naho hagira hati umugore w'umutima wese yuwa ku rugo ariko umupfapfu bwe ararusenga ndagira nti wenda muzirikanye icyo gusa ni ukureba ko utera imidugararo n'ubupfapfa birahagije gusenya urugo ariko amarembo anyurirwamo mu gitabo cyitwa Vive et Communique page yacyo ya 12 hatubwira inzira 10 zisenya umuryango zigatera ibikomere mu mitima no mu bantu bwa mbere ni ukubaho umugabo n'umugore bataganira neza cyangwa ntibaganire cyangwa by'ubwabyo gusa n'igihe baganiriye bakabwirana nabi inshyuro n'ibisuti by'amagambo mbese bakabwirana amagambo yica kabiri ni ukutagira isangira icyerekezo cyangwa umwe yunguka ntiyifuze ku undi basangira inyumvu umugabo yungutse umugore agasabiriza umugore yungutse yarengeza umugabo asigara agasuzugurwa icyo ni icya kabiri gisenya urugo gatatu ni ukutishimira byongera ubwabyo gusa akaba atagukunda atakunyuzwe mbese akajisho karanze kuva ku bandi areba ku bandi no ku by'abandi kane ni uguhemukirana cyangwa se gucana inyuma bya bindi byituta guharika mu rwihisho gatanu ni igihe umuntu ubwe wenyine abantu bumva imibanire yo kuba ku rugo mu ngo zabo batatubije bivuze ngo mu mirimo itanu yubaka urugo habamo n'imibonano yarangiza hakazaba hagahimamo gatandatu ni amafaranga yabuze cyangwa se ahari uyabuze undi akamusuzugura cyangwa yabagwiriye akagaya ntiyishimire wa wundi yari yarashatse mbere amafaranga akaba agateranya muryango karindwi ni igihe abantu bapfa abantu igihe abana banyu umwe yaba afite bintu akagira be cyangwa se kubyara abandi mara amaze gushakana cyangwa kugira abana b'ibinani cyangwa se kugira abana ariko ukabona bashonje nyina hari kandi byo kurya bihari cyangwa bakagusomuzana ise ari indangare yabisesa mugapfa abana gusa dore urwego gusa bashonje ku ngingo ya 8 ni igihe umuntu umwe muri bo muri abo bashatse yihinduye umusinzi akaba imbata y'inzoga n'ibiyobyabwenge icya 9 ni igihe buri wese yumva ahatanira ishema rye gusa ashaka uburenganzira bwe n'ubwo yakandagiza undi yarangiza mbese muri magufi ntawe ushaka kubasanga ishema icyo na cyo gishobora gusenya umuryango igiheruka ni igihe abo ababyaye mwebwe
wende wawo mukobwa wende wawo muhungu bashaka kubafasha kuyobora urugo rwanyu kivanga mu dufaranga kivanga mu tunama ibyo byose bishobora gutuma urugo rusenyuka ni inzira cumi satani yinjiramo ngo nibura naburira hamwe ashakira ahandi singomba ko zose zikuzaho ariko mukatera arakoze cyane birumvikana ko izo nzira ni nyinshi kandi igitumye ziganirwaho no kugira ngo abantu bazirinde bamenye amarembo satani anyuriramo aha kaba nakwimukira ku muvandimwe byiringiro mbese ko twabonye ko hari ingo zasenyutse birumvikana ariko hariho n'iziba ziri mu myiteguro yo gusenyuka ni ibihe bimenyetso biziranga bakaba bakibana ariko babaniye ku manga ziri hafi gutemba ziri hafi gusenyuka ni ibihe bimenyetso umuntu yareberaho yenda ngo n'udukurikiye afata ipica mu rugo rwe afata ipica mu mibereho ye ni ibihe bimenyetso byaranga ko ingo ziri hafi gusenyuka murakoze cyane nubwo hari ingo nyinshi koko ziba zihari zubatswe bikagaragara ko abantu babaho bararya barabyara bafite n'imitungo barakora ariko hari ibimenyetso byinshi biranga ko ingo nyinshi ziri ku manga ziri hafi gusenyuka nk'uko dusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe gatatu mirongo wa kabiri haratubwira ngo komeza ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko nta mirimo mwakoze itunganiye rwose imbere y'Imana yanjye iyo dukurikiranye ingo ziriho none nk'uko tubisoma mu gitabo cyitwa urugo ruhire umuzingo wa kabiri ku rupapuro rwa kane n'urwa gatanu haratubwira ngo aho ikibazo cy'abubatse gihagaze ubu ni inkingi ihengamye igiye kuriduka umuryango impamvu bitaboneka mu bitera abantu benshi ubwoba ni uko igicucu cy'ubujiji gutwikira iki kinyejana kibuza abantu benshi kwitegereza unaniwe kurwubaka cyangwa unaniwe ingeso z'uwo yahisemo cyangwa se bose bombi barambiwe basanga umuti wa hafi ari ugutana abandi bo batereka dushingirize uko twabyaranye ubwo babanye ari uko babyaye ubwo aravuga ati yaba tutarabyaranye ntitwagombye gukomeza kubana ubwo ahazirikiwe n'abana ariko si uko babanye neza abandi ngo bati umwanya ndimo mu itorero cyangwa mu yindi mirimo wenda kubera azi ko atakomeza kuba umuyobozi atagira umugore atagira umugabo kubera wenda hari akazi runaka atakora akava mu rugo agapfa kubana nabi ariko kugira ngo agume muri ka kazi abandi bo bahora mu manza zidashira za buri munsi imiryango bokamokamo niyo ibabera amaso imiryango nk'iyo rero niyo iranga mu by'ukuri uyirebye irerekana ko iri ku gacuri irahengamye ndetse igiye kuriduka ndetse iyo dukurikiranye muri iki gitabo cy'umugabane wa mbere umugabane wa kabiri wa mbere urugo ruhire haratubwira ngo ubu ingo nyinshi ziri ku rugamba ruhoraho bamwe urwo rugamba barutangiye uhereye umunsi batangiye kubona uburenganzira bwo gushaka ingo zabo ngo bamwe bagiye bahubukira ubukwe abandi bashingiwe abo badakunda bamaze kubamenya bakuraho umutima ibyo bituma bahora mu midiyane uhora batanezerewe noneho abandi ngo ni amagambo nta ntondogozi y'umugabo n'umugore ihuza n'uwo bashakanye noneho hari ibimenyetso bigera muri birindwi biranga izo ngo ziri ku gacuri zibanye nabi kandi mu by'ukuri babana icya mbere ni ukutishimirana kw'abashakanye babana ariko batishimiranye kabiri ni uguhagikana kumwe agahagika undi bamwe hari abakoresha inkoni abandi amagambo ariko bakaba ari abanyabutoto ni uguhagikana ni umugabo wahagika umugore n'abana ku buryo nta mudendezo bagirana ikindi ni ukutabigirana ibanga aho umwe adatinya kunegurira no gusebya undi mu ruhame ndetse abandi ni amagambo akomeretsa nk'uko tubisoma mu gitabo cy'urugo rwa gikristo 493 haratubwira ngo ijambo ryose rikomeretsa ritarimo kwihangana ijambo ryose ribabaza iyo rivuzwe mu muryango ngo aba ari ituro umuntu atanze ku gicaniro cya satani ni ituro rihenze kuruta n'amaturo yose umuntu ashobora gutura imana rero ukekana
nabyo byazana byerekana ko batumvikana ku rugo ruri hafi gusenyuka kudakenerana mu nama ndetse no kubeshyerana no gukekana ku buryo umwe akikeka undi kubeshyerana kumwe abeshyerana ati birashoboka ko ibi wabikoze nabi ibyo ibiganiro nk'ibyo kutigira baseka bari kumwe ngibyo ibimenyetso biranga ingozi iri ku gacuri zerekeje gusenyuka narakoze byiringiro kandi n'abadukurikiye murakomeza mwunguke nubwo bimwe biba bisanzwe iwacu ariko mu by'ukuri ibi bimenyetso byerekana yuko ingo ziri hafi gusenyuka kandi adusomeye ko dukwiriye gukiza no kuramira ibyo bisigaye. Reka dusabe mwene data Denis, ese kuri iyo ngingo nta kindi wakongeraho cyerekana yuko imiryango iri hafi gusenyuka? Ibyo kongeraho birahari bigaragaza yuko umuryango uburi kumanga ibimenyetso biburanga. Icyo nakongeraho cya mbere nuko abantu batabwizanya ukuri, abantu bakabana ariko batabwizanya ukuri, babeshyanya, basa nk'abakina umukino wo kwihishanya. Iyo dusomye mu gitabo cy'Abefeso igice cya kane ku murongo wa 25 kugira ngo baratubwira ngo nuko mwiyambure ibinyoma, umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Rero ikiranga nanone umuryango ugiye guhirima ni ukutabwizanya ukuri. Icya kabiri nongeraho umuryango nanone uhishanya umutungo. Hari igihe umugabo n'umugore babana ariko bahishanya umutungo, umwe atabwira mugenzi we uwo yungutse, umwe atabwira mugenzi we umushahara ahembwa. Yemwe hariho n'igihe abantu bajya bagira konti zitandukanye, ubwabyo gutandukana hari igihe biba ari ngombwa, wenda bitewe n'akazi umuntu akora, ariko kutabwirana ngo wenda uwagusimbura kuri iyo konti wajya kuyabikuza be wowe, hari igihe bijya bibaho. Ubundi umuntu akiba umutungo awujyana ku ruhande, awubitsa ahandi mugenzi watazi, ibyo nabyo byasenya urugo. Icya gatatu ni ukudashimira mugenzi wawe ku byiza yagezeho. Burya gushimira umuntu biramushyushya, bikamufasha, bigatuma nawe agira amahoro kandi bikamwongera umwete mu gukora ibyiza. Ijambo ry'Imana ritubwira mu gitabo cy'Abatesalonike ba mbere igice cya gatanu ku murongo wa 18 ngo muhore mushima, mu bibaho byose muhore mushima. Ariko hari indwara yanditse muri Timoteyo wa kabiri igice cyaho cya gatatu ku murongo wa kabiri ko mu minsi y'imperuka abantu bazaba ari indashima. Abagabo n'abagore rero hari igihe baba indashima nabyo bikaba ikibazo. Icya kane mvuga ni ukudahuriza ku nshuti. Hari igihe mu rugo umugabo n'umugore baba babana ariko inshuti z'urugo cyangwa se inshuti za buri wese umwe muri bo ntabe yazisanzuraho, hakaba n'izibazi atashaka uko zimenyekana, izo zikaba zagira uruhare mu gusenya urugo. Iyo dusomye mu gitabo cy'Imigani igice cya 18 umurongo wa 24 umva uko ijambo ry'Imana ritubwira. Haranditse ngo Imigani 18:24 haranditse ngo inshuti nyinshi zisenya urugo, ariko haba inshuti iramba ku muntu imurutira umuvandimwe. Hari igihe rero ushobora kugira inshuti zikaba nyirabayazana bo kugusenyera kandi ukazihisha n'uwo mwashakanye, ariko nanone ntibivuze yuko urugo rudakwiriye kugira inshuti, ahubwo bakwiriye kugira inshuti nziza ariko kandi n'izo nshuti bakaba banaziziranyeho. Nanone igiheruka nuko hari igihe abantu baba mu rugo batajya inama, icyo nacyo ni ikimenyetso cy'umuryango ugiye gusenyuka. Iyo abantu babaho umwe ajya mu mirimo ye, undi ajya mu ye ayimenyaho ukwe, nta nama bajya, umwe agura ibyo ashaka, undi akapanga ibyo ashaka, mbese batajya inama, icyo nacyo ni ikimenyetso cy'uko umuryango uri hafi guhirima, uri hafi gusenyuka. Murakoze. Barakoze cyane abavandimwe. Tubonye ko hari imiryango yamaze gusenyuka, hari n'indi iri hafi gusenyuka, ariko angana twakwirengagiza ko hari n'imiryango ibanye neza nubwo yaba ari mikeya, bakaba babwizanya ukuri, basangiye umutungo, bakundana, mugenzi we ashima mugenzi we amugiriye neza, basohokana, mbese bakaba babanye neza mu bigaragara. Ubwo abo ngabo nabo bakeneye imiganda yo kubaka urugo, ntibaba bararangije. Ese iki kiganiro hari icyo cyabamarira? Twakibaza
Musaza Nzungu. Murakoze cyane. Kimwe n'ibindi byose bibaho urugo rwiza narwo rurarindwa. Kuko nubundi rwaragezweho hakoreshejwe imbaraga nyinshi n'ubwenge bwinshi no gutunganya. Ni nako nubundi abarwubaka bakabona barubonye bagomba kururinda. Nubundi hakomeye niho harindwa neza. Ni nayo mpamvu umuntu ndagira ngo mu byumvishe neza n'ubundi hakomeye niho barinda neza. Urugo rero rwiza rugizwe na wa mugabo n'umugore bumvikana bafitanye urukundo rwa magirirane kandi bashaka kubahana no guhana agaciro ariko Satani we ntabwo bibabimunejeje. Niyo mpamvu muri Bibiliya byonyine ubwabyo gusa muri Luka 12:35 harimo aya magambo agira ati Luka 12:35 hatwereka neza ijambo ry'Imana ryaranditse yavuga ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Iri jambo muhore mukenyeye muri kuvuga ko byanze bikunze byaba bizwi neza n'ababaye mu ntambara. Iyo uzi ibitero ko byaturukaho bidakwiriye cyangwa aho ugashaka cyangwa isaha utazi byanze bikunze uhora ukenyeye. Ugukenyera kuvuzwa aha ubwo ari imyambaro n'inkweto n'abantu bose bubatse urugo bagomba kumenya neza ko ubumuga n'ibihombo bitunguranye bishobora gusenya urugo rwari rwiza. Ubumuga n'ibihombo bitunguranye bishobora gusenya urugo rwari rwiza. Amateranya akomotse ku banyeshyari yasenya urugo rwiza rwari ruhagije maze yarangiza waba udakomeye amagambo wakubwira atariyo nawe ukayakira utyo mwari mukundanye. Hari undi byaryaga, hari undi byari bibabaje, umugabo n'umugore basohokana bikabababaza, basangira baseka bikabababaza, bagenda n'abakorana bikabababaza, bishimiranye bikabababaza, bagashaka inzira zose Satani yanyuriramo kugira ngo nibura anyurire ku bantu asenye ubwo bumwe. Niyo mpamvu ba bantu bagomba kugira urubyaro rushobora guteranya ba bantu bari beza bamaze kubyiruka yarangiza biterwa n'iki? Ni igihe urubyaro rutangiye gukura n'umwana w'umuhungu n'uw'umukobwa bakumva bakeneye kumvikwa, noneho yarangiza bagasa n'abagiye kurwana bashobora kwiyambaza umwe wenda umuhise cyangwa nyina, noneho umwe muri bo itegeko rye ntiryumvirwe. Yarangiza bari basanzwe bumva nabo ubwabo ariko urubyaro rugatuma batangira gusuzugurana cyangwa se ntibahuze. Ibyo bishobora gutusenya urugo. Noneho iyo inshuti za mwembi zitishimiranye zishobora gusenya rwa rugo. Biba bisaba ngo wa mugabo n'umugore bumvikanye n'inshuti zabo zumvikane. Iyo zitumvikanye bashaka gusumbana, noneho yarangiza bigatera amakimbirane. Izo ni zimwe mu nzira zasenya urwari rukomeye. Rero ku bw'ibyo tuba tugomba kumenya neza ko umuryango wari usanzwe ari mwiza ariko ugomba guhora urikanuye kugira ngo Satani atazabonaho apfumurira. Kuko byanze bikunze mu migani 11 31 umurongo tugiye kubabwira tuhageze yarangiza mu migani ndagira ngo turaba dusa n'abamaze kwerekana neza impamvu nyamukuru mu migani 31 harimo aya magambo agira ati ni umurongo iri jambo ravuze ku murongo wa 30 ubutoni burashukana kandi uburanga bwiza ni ubusa ariko umugore ubaho Uwiteka niwe uzashima. Iri jambo kuvuga ngo ubutoni burashukana, hari Satani ashobora guturuka mu rugo rwari rwiza kandi rwumvikanye. Burya hari imyaka abantu bajya bageramo ugasanga babaye beza, yamara kuba meza ugasanga noneho uwo mwashimanye mbere abandi bakaba batangira kugenda mu rubavu atariko nubwo mwashakanye kandi akaba nta wasenyura uriho atariko uyu mugabo wawe ntimukwiranye. Undi bakamusanga bati uyu mugore rero yakuri iruhande ubundi wanabarikojeje isoni ufite ubuguru emwe udusatsi emwe. Yarangiza ibyo byonyine ubwabyo gusa undi akagwira ati ni ukuri uyu mugabo ntabwo ari mwiza nkawe. Uyu mugabo ariko yamara igihe tuba twarashyingira utwo gusa tw'utugambo gusa twibwira ko tworoshye aba ari imyambi ikomotse ku butoni n'uburanga. Rero ndagira ngo byonyine ubwabyo gusa bumve ko n'urwari rukomeye rushobora gusenya. Rero ku bw'ibyo mujye muhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Ijambo tabaza ntabwo ari aya matara ya nijoro twatsa ahubwo ni ijambo ry'Imana riyobora bubatse. Yego, murakoze cyane. Mu gisubizo harimo ibintu bikomeye byumvikana ko nubwo igihugu cyaba gifite umutekano ntabwo kibura kurinda imipaka yacyo, ntabwo gihagarika training zo gutegura kuko baba bazi yuko umwanzi ahari igihe icyo ari cyo cyose. Ubwo n'ingo zaba zimeze neza zimeranye neza batweretse neza ko bagomba guhora bakenyeye bari maso kugira ngo Satani atabinjirira. Reka ngaruke
kuri mwene data Deni tumaze kubona ko ingo zasenyutse ibizisenya n'iziri hafi gusenyuka tubonye n'izimeze neza zibanye neza nazo zisabwa kurinda ariko hari nabandi muri iyo miryango babasore inkumi batarashaka abona avuga ko baba bafite amahirwe baramutse bakurikiye iki kiganiro n'inama ko bashyiraho fondation nziza none abo nizihe nama bagirwa kugira ngo batazagwa mu rwobo bakuru babo ababyeyi babo ababanjije baguye nizihe nama zabafasha kugira ngo bubake urufite urufatiro rwiza ni koko abakiri bato bafite amahirwe yo kuba bashyiraho urufatiro rwiza kandi ayo mahirwe aterwa nuko bakwakira inama duhabwa n'ijambo ry'Imana inama rero zirahari zahabwa abo ngabo iyo dusomye mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya kabiri ku murongo wa 11 hatubwira iri jambo rikomeye rigira riti imigani igice cya kabiri umurongo wa 11 reka dusome twumve inama duhabwa n'ijambo ry'Imana ku bantu nkabo haranditse ngo amakenga azakubera umurinzi kujijuka kuzagukiza kugira ngo bigukure mu nzira y'ibibi aba bantu mu nama bagomba guhabwa iya mbere ni ukugira amakenga impamvu nuko iyo abantu bakiri mu busore bajya bibwira yuko urugo ari umunezero gusa ari ahantu heza gusa hataba ibibazo mbese kamera nk'uwageze mu ijuru ariko ibihe byinshi si uko bimera niyo mpamvu bakwiriye kubaho amakenga icyo ni kimwe icya kabiri bakwiriye kwirinda guhubuka umuntu ntashingirwa ahubutse icya gatatu bakirinda kuyoborwa n'irari noneho icya kane bakita ku nama z'ababyeyi kandi bagakenera inama z'abafite inararibonye ibyo nabyo iyo bitaye ku nama z'ababyeyi bubaha Imana dore ko hariho n'ababyeyi nabo baba batazi wenda ibisabwa n'ijambo ry'Imana ubwo rero bakwiye kwita ku nama z'ababyeyi bubaha Imana n'abandi bafite inararibonye mu by'ukuri y'ibijyanye n'urugo ariko nabo bakaba ari abantu bubaha Imana kandi bakayikunda ikindi bakwiriye kurambagiza imico bakirinda kurambagiza mbese hari ibindi bijya bikurura abasore ariko batitaye ku mico rero bakwiriye kurambagiza imico nabyo byabafasha nanone bakwiriye kwita ku buzima bw'ahashize ku mibereho y'ahashize y'uwo uvuga yuko ushaka kumurambagiza ushaka yuko azakubera umugore ushaka ko azakubera umugabo kugira ngo umenye imico ye uzarebe nimba mu by'ukuri wazashobora kuyihanganira cyangwa izakubera umugisha hari ikindi bakwiriye kwitaho nanone ni ukwirinda kwirundurira hari igihe umuntu abarambagiza yarangiza kirundurira muri uwo yakunze ku buryo ari naho biva bamwe basaba na avance akavuga ati n'ubundi uru wanjye nuko ugasanga bakoze imibonano mpuzabitsina batari bageza igihe cyo kubaka urugo ubukwe butaragera nuko imibereho yabo ikazabamo kutiringirana cyangwa se ikazabamo n'amakuba menshi ikindi bakwiriye nanone kwirinda gakungu hari igihe usanga abantu bara umuhungu n'umusore babana mu gakungu babyita urukundo rwo kubaka nyamara ku gakungu mu by'ukuri ntabwo gashobora kubaka ahubwo karasenya ikindi bakwiriye kwirinda ni ukwirinda kurambagirizwa n'urungano hari igihe umuntu ajya ashimirwa n'urungano nuko abo badafite inararibonye mu by'urugo abo badafite inama nziza n'igihe ibibazo bizaba byavutse batazagira ubufasha na bumwe bamuha akaba aribo asabaho inama ikindi ni ukwirinda gushaka kubaka urugo utari waruteganyiriza hari igihe abasore bajya bahubuka nuko udashoboye no kwigurira ipantaro udashoboye no kuba yakodesha ni buri cyumba cy'inzu ngo akibemo udashoboye kwikemurira amakene ugasanga yirukiye gushaka Bibiliya mu gitabo cy'imigani 24 umurongo wa 27 haratubwira ngo banza
wubake ushake ibyo kugasozi uringanize imirima yawe ubone kubaka inzu. Nanone kuko hari n'uruhande rwa kabiri rw'abasore bageze mu myaka y'ubukure barengeje nk'imyaka 30 bo bahora bafite impungenge zuko bakumva bazubaka urugo rwujuje byose, imodoka yayiguze, inzu ihenze yayibonye, minerivare y'abana yaramaze kuyishyira kuri konti, mbese ibintu byose akumva azajya mu rwuzuye gusa rutazagira ibindi rukena. Ibyo nabyo bikabatera kurambirana mu busore kandi bikazabatera gushaka batagishoboye urugo. Nokwirinda ku mpande zombi. Ubwo ku mpande zombi haba hagomba kwirindwa abakiri batoya bari mu myaka iri hasi ya 25 bakirinda guhubuka bataragira ibyo bageraho batarateganiriza ubuzima, ariko abarengeje nabo bakirinda kumva yuko bazubaka urugo rwujuje byose. Ibyo rero ntabwo byashoboka mu buzima. Nanone ikindi bagomba kwitaho ni ukwirinda gushaka umuntu utubaha Imana kandi utanayikunda. Hari igihe umuntu ajya ashaka ariko utubaha Imana ati nzamuhindura, ati nzamwigisha, ibyo nabyo uba wishyize mu kaga. Igiheruka ndi buvuge ni ugusenga kenshi kandi ukumvira ubushake bw'Imana, ugasenga ariko utari wafata umwanzuro. Igihe ugize icyo gitekerezo, igihe wumva uwo mushinga waje, uba ukwiriye ngo gusenga inshuro zikubye ebyiri izo wajya gusenga cyangwa se zinarenzeho, ariko nanone ukagendera ku bushake bw'Imana. Nsoza numva mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku rupapuro rwa 67 mu Gifaransa n'Ikinyarwanda haratubwira ngo nimba hari igihe umuntu akwiriye kwitonda ngo mu buzima bw'umuntu ngo ni igihe agiye gutera iyi ntambwe yo gushyingirwa yo kubaka urugo. Naho mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya 19 umurongo wa 20 ho haratubwira ngo ubwo basore bantu mukiri batoya ijambo ry'Imana 19:20 haratubwiye ngo migani 19:20 hati emera inama kandi wumve icyo wigishijwe kugira ngo mu maherezo yawe uzabuze ubwenge. Rero bakwiye kwemera inama bakumva izi mpanuro z'ijambo ry'Imana kugira ngo bazagire ingo nziza n'amaherezo meza, ingo zubakiye ku bwenge. Murakoze. Murakoze cyane. Birumvikana mu by'ukuri ko ari ikintu burya cyo kwitonderwa, ni umushinga uba uzarama ungana n'ubuzima bwawe. Niba rero umuntu agura isambu akabanza agatera metero, niba umuntu ajya kugura inzu akabanza yareba yuko yaba irimo umwenda n'ibindi byose, kandi ibyo biramutse binabaye nabi wakongera ukabiguruza ukabigurisha ahandi. Ariko uwo mwashakanye muba mugiye kubana ubuzima bwanyu bwose, nibyo kwitonderwa. Basore nkumi rero mubonye impanuro, reka dutere imbere muri iki kiganiro. Nkaba nabaza Muzenzungu, mbese insanganyamatsiko ubundi iratubwira ngo ni imiganda myiza yo kubaka umuryango. Ubundi iyo miganda myiza yakuba ku muryango mu nshamake ni iyi? Icya kabiri, ese iyo miganda yakubaka ingo zose? Twabonye hari zimwe zamaze gusenyuka, izindi ziri hafi gusenyuka, hari abandi bataratangira kuzubaka. Iyo miganda yafasha ziriya ngo zose, kandi iyo miganda ni iyi? Murakoze cyane. Ubundi Bibiliya iyo ivuze imiganda iba ivuze imico. Kuko imiganda yubaka inzu ni nako n'imico yubaka urugo. Mu migani 24:3-5 haranditse ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo, rukomezwa no kujijuka. Kumenya niko kuzuba muri rwo ibintu byiza kandi by'igiciro cyinshi. Hepfo haravuze ngo kandi umunyabwenge arakomeye. Wumve ko ubwo byanze bikunze kwibwira ntabwo ari uburanga bwubaka urugo, ntabwo ari uburebure bwubaka urugo, ntabwo ari ubwoko bwubaka urugo, si amashuri yubaka urugo, si amafaranga yubaka urugo, ahubwo ni ubwenge nibwo bwubaka urugo. Ibintu birindwi bishobora kuranga ko urugo rushobora gukomera, kandi akaba ari wese yaba rutari ubifite akaba yarubatse atabigira, abigize ahari hagiye gusenyuka hakomera. Uwari urufite rwakomera kurutaho, urwari rwaratanye rwahumva, yarangiza uwari ugiye gushaka yashaka neza. Niyo mpamvu turi bukurikirane. Bwa mbere ikintu gikomeza urugo ni ugukundana. Aba ari ingorane iyo abantu bashakanye umwe agakunda ariko agakunda adakunzwe,
niyo mpamvu babyita ngo ni amour réciproque n'urukundo magirirane umwe aba rufite n'undi arufite ibyo bikomeza umuryango komanya inshingano zawe ubundi abantu bagiye kuba ku rugo Imana yabwiye Adamu tuzabona agatsima wiyushya kuya ariko ibirongera ibwira Eva yambwira ngo nawe reka muremere umufasha umukwiye buri wese yaraje gusoza inshingano ye iyo rero umaje kuza azakora hombi urugo rwaruhije ariko ngiyani ya kabiri iyo ni ingingo ya kabiri n'ukumenya inshingano zawe umugabo akabazize umugore akabazize nta uwibutswa nta uhatwa nta utegekwa nta utukwa mbese muri magufi buri wese akabazi ko burakeye ngomba kuzikora akazikora nezerewe kuko ajya ku meza nezerewe atarwaye ku ngingo ya gatatu ni ukuzigama iyi ngingo ya gatatu yitwa kuzigama ubundi ni ukureba kure ukavuga uti none nabibonye ariko ejo bishobora kubura none ndi muzima ariko ejo nshobora kurwara none ndi umusore ariko ejo nshobora gusaza none mfite akazi ariko ejo nshobora kukabura yarangiza none nta bana mfite ariko ejo nabyibura none ntiwari bashobora kwiga ariko ejo bakwiga ujya kuzigama abona ibibazo imbere aho kuhabona ibisubizo bigatuma ayirinda gusesagura ibyo atunze ku ngingo ya kane n'uburezi bwiza ubundi ubyara abagomba kumenya neza ko ari gushaka abazamuhura iyo utareze uburyo gutegura abazakurushya cyangwa bakarushya isi cyangwa se ukazagwiza abahuza isi amahoro niyo mpamvu ujya gushyingirwa akwiriye kumenya neza ko ubwiza atari ubwo mu buriri gusa ahubwo akwiriye kumenya neza ko azavukamo n'umwana uzamuhura kurera rero nayo ni intego ni ukuvana umuntu mu buswa ukamujyana mu kuri mu bugiraneza no mu mbaraga noneho kubw'ibyo ku ngingo ya gatanu uyu muntu akwiriye kuba yiyumvisha ubundi ijambo kwiyumvisha utegereje abazakumvisha cyaba ikibazo niyo mpamvu ubusaba kumenya neza ngo uburya nshobora kubana n'abantu batinya kumbwira basaba kwiyumvisha bitewe n'iki imigani kabiri umurongo wa 11 harimo ngo bigakura mu nzira y'ibibi wowe ukikura mu nzira y'ibibi abandi bakuretse abandi bagutereranye hari nabishimiye kuba ikigoryi ariko yarangiza ukagira kwiyumvisha tubanze kubwishwa impaka tubanze kubwira gahato tubanze kurarikirwa tubanze gufungwa ahubuka umuntu wiyumvisha ibyo nabyo byubaka urugo kwihangana ubu buzima muri kureba wa mwijoro n'amanywa nta uhora avuga ngo birahora bihari ntibihora bimeze kwa kundi ubusore ntibuhoraho ubukungu ntibuhoranwa yarangiza imbaraga ntizihoraho yarangiza byanze bikunze mu buzima iyo umuntu atiteguye kwihangana yubatse abazarugwisengera nta wundi umusengeye ku ngingo ya karindwi ni ukubana neza n'abandi buriya imbaraga zikubeshaho koko ni izawe ariko ni nke ibyima ibiva ku Mana ngo bikubesheho nibyo byinshi ariko ubutabazi bwinshi Imana ibunyuza mu bantu rero ubwo wemera gutabarwa unyuze ku bantu ubyo wemera gutabara abandi nawe Imana ikunyura igere ku bantu ngiyo mpamvu ibyo nibyo byitwa kuba kubaka urugo ibi bihuza abatanye bikomeza urugiye gusenyuka rukingira umuryango mwiza rutegura neza abagiye kurushinga urakoze cyane iyi miganda irakomeye kandi ni ingenzi ya kubakira urugo ndetse yasana ahasenyutse ariko ntabwo nari nakuvaho izi ngingo mu by'ukuri kuko ari nazo zishingiweho n'insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi y'imiganda myiza yo kubaka umuryango turifuza ko twafatanya mukaba mwafasha abaduteze amatwi nk'abatumirwa mwagennye gusesengura izi ngingo turumva zavugwaho ndetse tukaba twagusaba ko iyo ya mbere y'urukundo cyangwa yo gukundana ubundi gukundana n'ubundi abantu baba barasanganye bakundanye hari n'usanga undi yaracitse abiwabo pe agatoroka bikagaragara ko amukunze undi yaramutanze ibintu biba bigaragara ko amukunze uku gukundana kubaka urugo ni ukuwe noneho bagenzi banjye nabo barabitegura baze kudusesengurira izindi ngingo ariko iyo ibanza turumva wayisesengura hanyuma tugakomeza gukurikira no kuryoherwa n'iki kiganiro muri Tito kabiri umurongo wa kane Bibiliya ibwira abagore abakecuru ikabwira ngo nibajye bahugura abagore bakiri bato bababwire ngo nibakunde abagabo babo n'abana babo ubwo byanze bikunze itegeko rya mbere ribwiye umugore gukunda umugabo we kandi agakunda n'abana ubwo bigaragara neza kuba icyo bita materialiste hari igihe umugore ubona ukabona avuga ati
akana nagahekesha umukozi kugira ngo ntaza kwiyanduriza Bruce. Hari igihe avuga ati sinjya mu gikoni inzara zanjye zitandura. Umugabo akashobora kwicwa n'inzara cyangwa se akazasigara amakereye yose ayabwira umukozi. Teko rya mwana niho byanashobora. None Bibiliya yaravuze ngo umugore akwiriye kumva ko byanze bikunze, ubwo ari we mufasha w'umugore we, w'umugabo we akwiriye gukunda umugabo we kandi agakunda nabo yabyaye. Ntabwo ari teko ribwiwe abagabo gusa, ahubwo abagore gusa. Ahubwo ribwiwe n'abagabo. Abefeso 5:33. Abagabo nabo babwiwe ibindi byiza nakunda ko buri wese yazirikana. Abefeso 5:33 ndetse ndasomamo amagambo navuga kubwo abakomeye, nuko namwe umuntu wese akunde umugore we nkuko yikunda. Iri jambo burya riremereye, vuga ngo kunda umugore wawe kuko wikunda. Ukunda kugira ishema, ukunda gukunda, ushaka kuruhuka, ushaka kubaho, ushaka guhabwa amahoro. Nukuri byanze bikunze, niyo mpamvu bakubwiye ngo aba bantu umugore nakunda umugabo we n'abana be, n'umugabo nagakunda umugore we nkuko yikunda, yarangiza ubwo byizitwa gukundana. Yego, iri jambo gukundana ni uguhuza bibiri n'abakunda babiri ariko berekanyijeho amaso. Yarangiza byitwa gukundana. Uyu muganda ni uwa mbere mu muryango. Reka dukomeze dusabe abavandimwe, ababwirizabutumwa b'abagorozi muri iki kiganiro kitubwira imiganda. Tumaze kubona ko ari imiganda myinshi, ariko batubwiye irindwi amaze gusobanura iyo gukundana. Reka dusabe mwene data Byiringiro, ese uriya muganda wo kwihangangirana usobanurire abantu badukurikiye mu minota mike. Murakoze. Kwihanganirana, ubundi kwihangana ni imbuto y'umwuka, ariko kuko ari umugabo n'umugore basabwa kwihanganirana nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Abakolosayi 3:13. Haratubwira ati mwihanganirana kandi mubabarana ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi, kuko umwami wacu yabababariye mubare ko namwe mubabarirana. Ubwo byumvikane ko aba bashakanye bagomba kumenya ko basaba kwihanganirana. Impamvu nuko buri wese ni umuntu, afite amakosa, yagira amakosa nk'uko n'undi wese ayafite. Niba uri umugabo uje umenya ko ufite amakosa nk'uko na mugenzi wawe ayafite, noneho usaba kumwihanganira. Amafuti menshi bamwe bayaterwa n'ubujiji, hari abayaterwa n'uburangare, hari abandi bafite imico n'inenge badashobora gukosoka. Nanone birashoboka ko nk'uko mu buzima haba hariho amanywa hakaba n'ijoro, izuba hakaba n'imvura, ni nako abamaze gushakana ntabwo umuntu agomba kuba yujuje byose. Hari ibizaza bikaba kudashaka, bisabwa kuba basabwa kwihanganirana, basabwa ikindi, basabwa nanone kumenya ko hari igihe umuntu yakwibeshya. None ntubifate ibyo byose ubyifata ko ari ubugome, je umenya ko ashobora kwibeshya, ko hari igihe bigusaba kwihangana. Kuramutse uvuze kumwihanganira, urwawe wasenya, wavuga ati ndarambiwe reka ngende. Niyo mpamvu bisabwa kwihangana bwa mbere, ko ni ukwibuka ko nawe hari ibyo ubura, hari amafuti menshi ufite, nawe uburyo bakurambiwe vuba hari igihe ntaho ashobora kuba. Ikindi birasabwa nanone kumenya ko hari igihe yaguhemukira, ibyo nibyo birashoboka. Niba yaguhemukiye usabwa kumenya kumwihanganira, noneho ukamubwira inama, ukamukosora, ariko nibura unamwihanganiye, nibwo buryo bwiza. Nanone ugomba kumenya ko hari igihe ubuzima bwabahinduka, hari igihe mwashakana mwese muri bazima mufite imbagarike nzima, umwe akaba yahura n'impanuka, undi akaba wenda ashobora kuba yagira ikibazo, ubukene bwabafata. Bibasabwa kumenya kwihanganirana, kuko mutihanganiranye ntaho mwagera.
umuntu wese n'umuntu si marayika arakosa agira amakosa wemeje utinda ku makosa ye uzatinde ku byiza yakoze kwihanganira na nibyo byabashoboza kugera ku nsinzi yatuma urugo rwanyu rudasenyuka murakoze murakoze cyane reka tuze dutya tuze ku muvandimwe Denis muri za nkingi ndwi zavuzwe harimo niyo kumenya inshingano kuzimenya no kuzisoza ese ubundi izo nshingano zaba ari izihe z'umuryango ni koko kugira ngo umuryango ube mu mahoro ugubwe neza nuko buri wese abakwiriye kumenya inshingano zimureba zihariye ndetse no kuzisohoza ubundi urugo umugabo n'umugore baruruhuriraho muri byose ariko haba hari inshingano zihariye kuri buri wese nanone akwiriye gukora akamenya ngo nize ariko na mugenzi we akaba yanamufasha ariko nanone nyirazo mu buryo bwihariye nawe akazizirikana iyo dusomye mu gitabo cya Zaburi 128 ku murongo wa mbere haratubwira ati hahirwa ubaha uwiteka wese akagendera mu nzira ze kuko uzatungwa n'imirimo y'amaboko yawe uzajya wishima uzahirwa umurongo wa gatatu umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu yawe ndumva ntari burenge hano kuko nshaka kuvuga ku mugore n'umugabo ni inshingano zibareba umugabo ubaho uwiteka umugore ubaho uwiteka buri wese abafite inshingano z'ingenzi reka mere ku mugabo umugabo ndamuvugaho inshingano eshanu zikomeye iya mbere ni umutware w'urugo ibyo byanditse mu gitabo cya Petero wa mbere igice cya gatatu ku murongo wa gatandatu nk'uko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware nanone mu gitabo cy'itangiriro igice cya gatatu umurongo waho ni wa cumi na reka tuhagere tuhasome itangiriro igice ni cya gatatu aho dusoma ni ku murongo wa 16 kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara abantu babara aho turi bwiteho cyane muri uyu mwanya kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara umugabo rero inshingano ya mbere ikomeye ni umutware bivuze iki no ashinzwe gushyiraho amabwiriza amategeko agenga umuryango akawuyobora akawutegeka neza ubwo wenda ndatanga nk'urugero igihe wenda bari bubyukire isaha ikabizwi igihe cyo kuryama isaha ikabizwi igihe cyo kujya mu mirimo n'imirimo iri bukorwe nayo ikaba yapanzwe nuko izo cyangwa se ayo mategeko meza atari magahato atari mu rutoto maze umugabo akamenya kuyashyira mu rugo rwe kugira ngo rugire icyerekezo kabiri umugabo n'umuyobozi waburugo umuyobozi umugabo yahagaze mu nshingano z'umuyobozi waburugo iyo dusomye mu gitabo cy'abacamanza igice cya karindwi umurongo wa 16 na 17 Gideon yabwiye abo bari kumwe ngo mundebereho twanasoma muri Matayo igice cyawo cya 11 umurongo wa 29 Yesu ati mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho naho urwambere rw'abakorinto 11 umurongo wa mbere haravuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye kuyobora bivuze kujya imbere bakakureberaho kujya imbere bakagukurikira cyangwa se gukora bakakureberaho umugabo nk'umuyobozi rero burya aya mategeko aba yashyize mu muryango gahunda ikwiriye mu muryango niwe wa mbere ukwiye kuyubahiriza kugira ngo ari umugore ari abana bamwigireho bamurebereho bizatuma rero ashyiraho n'amategeko meza azi yuko nabasabwa kuyubahiriza gatatu umugabo ni umutwe w'umuryango ni umutwe wabo mu rugo ibyo biri mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 umurongo wa gatatu umugabo wese ni umutwe w'umugore we bivuze iki nk'uko umutwe ari igicaro kikuru cy'imitsi yumva imyakura ndetse n'ubwonko ibyo bikaba bishinzwe kumenya amakene y'ingingo z'umubiri n'uburyo bwo kuyakemura umugabo nk'umutwe abakwiriye kumenya inshingano ze zo gutunga abo mu rugo zo kubatunganiriza kumenya uko abana baziga kumenya inzu bagomba kubamo
kumenya isambu yo guhinga n'imbuto izava, kumenya imyambaro ikenewe mu rugo. Iyo umugabo ari muri izo nshingano abari umutwe. Nanone ku cya kane umugabo ni umutambyi wa urugo, akaba akwiriye guhagararira iyobokamana mu rugo. Ibyo tubisoma mu gitabo cya Yobu igice cya mbere, uburyo Yobu yajyaga atamba ibitambo by'umubare w'abana be. Rero akwiriye guhagararira iyobokamana mu rugo, ni inshingano ikomeye ku mugabo. Icyo koze ngo iyo adahari iyo nshingano, umugore nawe aba akwiye kuyitaho nk'uko nazazinda umugore azazitaho igihe umugabo adahari. Inshingano ya gatanu ku mugabo ari nayo iheruka, ni ukwita ku by'umugore we akeneye n'abana be bakeneye. Hariho abagabo batajya bamenya iby'abagore bakeneye, bibanezeza, ibibashimisha, nimba bitanyuranye n'ijambo ry'Imana ukabyitaho kandi ukabisohoza. Icyo koze ukamenya n'iby'abana bakeneye nabyo ukabisohoza. Reka nimukire ku mugore rero. Umugore nawe afite inshingano z'ibanze zimureba mu muryango. Nk'uko dusoma mu gitabo cy'imigani igice cya 31 umurongo wa 10, ahavuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona. Rero iyo turangije duhereye kuri uwo murongo tukarangiza igice cyose kugeza ku murongo wa 30, ijambo ry'Imana ritwereka ibintu bikomeye bigomba kuranga umugore. Icya mbere ni umufasha w'umugabo we. Akwiriye kwita ku by'umugabo we akennye, ku by'umugabo we ashima, ku by'umugabo we akunda, nimba bitanyuranye n'ijambo ry'Imana. Ubwo nko ku murongo wa 12, umurongo wa 13 haratubwira ngo umutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi amugirira neza, ntamugirira nabi. Tunasoma muri icyo gice amagambo akomeye ngo amenya neza imico yabo mu rugo rwe, ku buryo ku murongo wa 28 batubwira ngo umugabo we nawe arahaguruka akavuga ati, abagore bose bagenza neza ariko weho urabaruta bose. Ndetse ngo niyavugana n'umugabo we abumbuza akanwa ke ubwenge. Rero ni umufasha w'umugabo. Icya kabiri, umugore akwiye kwita ku bana be. Iyo dusomye muri icyo gitabo n'ubundi cy'imigani igice cyaho cya 31, uyu murongo utubwira kuri inshingano ngo abana be barahaguruka bakamwita munyamugisha. Uko abagaburira, uko abambika, uko abakorera isuku, uko abatoza imirimo, uko abakosora, uko abigisha, ibyo byose iyo abagiriye neza ku murongo wa 28 bati abana be barahaguruka bakamwita munyamwigisha. Ku nshingano ya gatatu, uyu mugore abagomba kuyobora ibikorwa byo mu rugo. Kuko nanone ijambo ritubwiye imigani 31 umurongo waho wa 15 ategeka abajabe imirimo ibakwiriye. Ubwo rero ayobora imirimo yo mu rugo. Naho ku ngingo ya kane abagomba kumenya imirimo yo mu rugo, nanone ya mirimo ivuna, ya mirimo igora, ya mirimo isa n'itagira umubyizi agomba nayo kuyitaho. Iyo irimo gukora isuku yo mu rugo, koza ibikoresho, guteka ku gihe kandi ibyo kurya bikwiriye, gufura imyambaro, kandi nanone akamenya gupfundikira. Uyu mugore akaba yamenya ndetse n'uburyo ashobora kwita ku byo mu rugo, iyo mirimo ivunanye nayo akayikora. Ntabwo agarukira aho, ahubwo akora n'imirimo izanira urugo inyungu. Ubwo ni imirimo ashobora kuba wenda umudozi, ashobora kuba umucuruzi, ashobora kuba umwarimu, ashobora gukora imirimo izanira amaboko, izanira inyungu abo mu rugo. Kuko muri iki gitabo cy'imigani 31 ku murongo wa 14 haravuga ngo ameze nk'inkuge z'abagenza, azana ibyo kurya by'abikura kure. Naho ku wa 16 yitegereza umurima akawugura akawutezamo urutoki kubw'iby'inyungu ivuye mu maboko ye. Rero izo nshingano iyo abantu bazihagazeho neza bakazigendanamo neza, birakwiriye yuko urugo rubasha kugira umutekano n'amahoro. Murakoze. Reka dukomeze ikiganiro cyacu. Arakoze mugenzi wacu kudusobanurira inshingano z'umuryango. Rero tukaba twajya mbere tukasubira kuri Muzehe Nzungu ku bijyanye n'uburezi. Twabonye ko nayo ari inkingi, ariko turagerageza. Ubona abana, umuntu abagurira imyambaro, abajyana ku ishuri, abaha ibyo kurya. Ese uburezi bwiza bwaba bushingiye kuki? Murakoze cyane. Mu migani 22 mu 6 havuga ko kurera ari kumenyereza umwana. Kumenyereza umwana inzira anyuramo azarinda asaza atarayivamo. Noneho muri Yesaya igice cya 2:2 Imana nayo ubwayo yarivuge ngo nonkeje abana ndanabarera.
umubare munini cyane w'imiryango myinshi cyane ubu bazi konsa ariko ntibazi kurera kurera se niki ni ugusohora umuntu mu buswa ukamubuza kwiba ukamubuza kubeshya ukamubuza ubunebwe ukamubuza kwisuzugura yego noneho ubwo ubuzi kurera neza ngiyo inshingano ya mbere noneho mu gitabo cyitwa twebwe n'abana bacu page ya 35 bavuze ngo ijambo gusa ryihutirwa rikomeye haravuze ngo ingingo ya mbere ku mwana ihuza umwana n'Imana ni ukuntu uwo mwana agira n'isano na se na nyina akaba rero igikenewe ari ukumwigisha kumvira kugira ubuntu kuba umunyakuri mu muryango ubwo burangije kumurera ngubwo uburezi bwiza ni ukumwigisha bwa mbere kumubuza ubujura ibinyoma ndetse ubunebwe no kwisuzugura noneho ntumugarukirazaho ahubwo ukamwigisha kwitegeka kumvira kugira ubuntu no kumunyakuri nguko icyo nicyo bita uburezi umuntu wese ugiye kubyara akwiriye kumenya ko niyo ari inshingano ko atari ukwambika no kugabura murakoze cyane mu minota mike dusigaranye turifuza kwiza ingingo twazisesengura ahabike hariya bikeya kugira ngo abadukurikiye bakurikire iki kiganiro inkingi cyangwa se imiganda myiza yo kubaka umuryango basobanukirwe kitugirira akamaro twese twasaba mwene data Byiringiro nawe ko yadusobanurira uriya muganda wo kwiyumvisha urakoze ubundi uyu muganda impamvu ari mwiza kubaka urugo nuko abashakanye basabwa ikiganiro kandi ubwo baramutse baganiriye ari kumwe muri batiyumvisha ntacyo bageraho mbese imyumvire ishobora kubitandukanya ariko bakayihuza imyumvire yabo kuko ari abantu babiri bashinzwe kumvikana ariko basabwa ko baganira kugira ngo buri wese ategere undi amatwi nk'uko tubisaba muri Yakobo igice cya mbere 19 haratubwira ngo buri wese yihutire kumva ariko atinde gusubiza kandi atinde kurakara yumvikane ko hari igihe ibyo avuga byaba byakubabaza byakurakaza cyangwa bikaba bitakunyuze ariko ugomba kubanza wabyumva niyo ntambwe ya mbere y'ingenzi nanone mu gitabo cy'urugo ruhire umugabane wa kabiri page 77 hatubwira ko igihe uwo mwashakanye hari ibyo akubajije ngo ntukamureba nihinyu ugomba gutuza ugasa n'aho ibindi byose ubyirengagije kugira ngo utegere amatwi ibyo avuga kuko mu migani igice cya mbere haratubwira ngo umunyabwenge atega amatwi akunga ubwenge bigusaba iyo uri umuntu wiyumvisha ubanza wasubira inyuma ukabanza watekereza ibibi n'amakosa wagize ukikosora abantu batabanje bayakwereka nanone wirinda amananiza n'impaka ndende bigusaba mu gihe ukosowe n'umufasha wawe n'uwo mwashakanye uzirinde guceceka uzirinde agahimano cyangwa se nanone kugaragaza ko usuzuguye ugaye ibyo avuze nanone bigusaba kudakemuza ikibazo kwivumbura guceceka cyangwa se agahimano urugero umugabo yakwima uwo bashakanye umuhahanwa ubakaba ibikorwa bakemuye ikibazo agikemuye nabi uko atiyumvishije umugore yagikemuza kudatekera umugabo we ibyo ibyo akunda nanone hari igihe yagikemuza bwa mbere inshuro ijambo ribi cyangwa kwima ubwo ni umwe muri bo kwima uwo bashakanye ku mibonano bashashinzwe kugirirana ubwo nabwo akavuga ati nta hari nshoboye sinashobora kumukubita sinashobora kumutuka ariko nanjye ndamuhimira ahangaha ubwo akaba avuze ngo kubwo kutiyumvisha nawe iki kibazo akagikemuza kwiyima uwo bashakanye ubwo iyo ni ingaruka ikomotse mu kutiyumvisha nawe asaba kwiyumvisha agakosora ibye neza kandi akamenya ko muri mugenzi we harimo inama nziza yamufasha amakosa arakoze cyane Byiringiro dutera imbere ndetse twerekeza ahagana ku musozo reka ngaruke kuri Deni muri ya miganda batubwiyemo niyo kuzigama ese ubundi kuzigama iby'umugabo n'iby'umugore barabisangiye wabiduha mu kanya gatoya hanyuma tugatera izindi ntambwe murakoze kuzigama bireba buri wese mu bagize umuryango yaba umugabo yaba umugore yemwe n'abana rero barabisangiye ntago ari iby'umwe dusoma mu gitabo cy'abaroma igice cya 12 ku murongo wa 16 ahavuga hati muhuze imitima ntimukararakire ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje ntimukiyita abanyabwenge
ubwo rero umugabo n'umugore ijambo niba rivuze ngo muhuze umutima barabisangiye kuzigama ariko kugira ngo babigereho nuko bemera kubana n'ibyoroheje kandi ntibararikire ibikomeye kuzigama rero ni iki kuzigama ni ugukoresha neza ibyo wungutse ibyo ufite ibyo wahawe ibyo wagabiwe ibyo wafashishijwe cyangwa se ibyo waronse mu nzira wabashije kubibonamo ukabikoresha neza mu gihe gikwiriye mu buryo bukwiriye no mu mwanya ukwiriye ibyo rero bivuze kudakoresha ibirenze ibyo winjije ikindi ni ukugura ibikenewe atari ibigezweho icya gatatu ni ukudakorera kwigana cyangwa se kwiyerekana icya kane ni ukudapfusha ubusa amahirwe waramukanye kuko adahoranwa icya gatanu ni uguteganyiriza ejo hazaza kuko bucya bucyana ayandi ibi rero bigusaba kubanza ugakora umubare ukamenya ibyo ufite cyangwa se ibyo winjize ukareba n'amakene yawe kugira ngo ubihuze n'amakene maze ibyo bikatuma ubasha gukora ibikwiriye nanone utiganye kandi nanone ukajya umenya kwigomwa igihe ari ngombwa ku bidakwiriye cyane cyangwa se ku bidakenewe cyane ariko ukirinda nanone kwitiranya ubugugu no kuzigama kuko hariho n'abantu bagira ubugugu bakibwira ko ari ukuzigama akananirwa kugurira umudamu umwambaro kandi mu by'ukuri bishoboka akananirwa kugura ibyo kurya byabasha gufasha b'umuryango ngo babone intungamubiri zikwiriye nyamara ubwo bushobozi buhari yitwaje kuzigama rero bisaba yuko bose babigiranaho umwanya umwe ndibwira yuko ari uko nguko bimeze kujyanye no kuzigama arakoze cyane twerekeza ku musozo reka tubaze muzee nzungu ngo aturambulire yenda mu kanya gato iyi ngingo yo kubana n'abandi kubana neza n'abandi yenda namusaba ko yongera kuvugaho gatoya kuko kubana n'abandi nibwira yuko harimo no kubaha kandi wazigamye rwose wazabaha iki kandi uri kubiteganyiriza wa muryango wawe natubwire iki cyo kubana neza n'abandi kandi kuba dukurikiye ikiganiro cyacu kiri hafi kugera ku musozo ndumva yadufasha kubana neza n'abandi bisaba ibintu bibiri bikomeye yego bisaba gutabara abandi kubagirira neza kuzirikana gusumbya amaboko hariho kugira neza ni imibanire yawe n'abandi ntabwo uri kubaha kubatabara hariho no kubona barushije amaboko ukabagoboka uyu muntu abagomba kumenya neza ngo agiye kuba nk'igiti niko bivuze muri bibiliya za buri gice cya mbere gatatu havuga ngo wazamera nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo ibibabi byacyo ntibyuma cyera imbuto zacyo igihe cyacyo kandi cyazakora cyose kizamubera cyiza ubwo mu yandi magambo kubana n'abandi neza bivuze ngo kwemera ngo bakungukireho ibyo bifite ibintu bibiri bisaba ingeso nziza no kugira ubuntu byanze bikunze cyangwa se ingeso nziza ni de face bifite impande ebyiri ni ugukunda no kugira ubuntu bwa mbere ubanza gukunda wa muntu ariko ntumukunde amaseka masa gusa ngo ari muzimanira ahubwo ukagira n'icyo uterura mu byawe ngo abone ibyo nibyo bita ngo ubana neza n'abandi wabisanga mu gitabo cyitwa intekerezo n'ibyumuko bihagaze neza 645 662 ubundi kubana neza menya neza ngo niba uzi kubana neza n'abandi ubu uzakunda abandi kandi uzabagirira ubuntu kandi kugira ubuntu ni ugutanga unezerewe yego birumvikana bimwe amashami menshi bitewe n'uko yenda igihe kiri kudushirana reka rwose mbere yuko tugera ku musozo ngo dusenge nk'uko twatangiye mu by'ukuri dusabe ko buri wese mu batanze iki kiganiro twamusaba nibura umunota umwe akaba yagira icyo abwira abaduteze amatwi bakurikiye iki kiganiro reka dusabe bene data badufashije batugiriye iki kiganiro ko nibura umwe yafata umunota umwe umwe akagira icyo abwira abadukurikiye n'abazakomeza kudukurikira reka twongere duhere ibumoso nk'uko twahereye byiringiro niki wabwira abadukurikiye murakoze ikintu nababwira nuko nk'uko mwumvise ingo zasenyutse izigiye gusenyuka n'izitarubakwa nta kindi cyubaka urugo ngo rukomere rube rufite icyizere cyo kutazasenyuka rwubakishwa kubaha imana
ko mu gitabo cya Zaburi 127 umurongo wa mbere haravuga ngo Uwiteka yatari wubaka inzu abayubaka barehusa burya ibyo wakora byose nubwo magira umutungo nubwo mwamukomeye umeze mute ariko musabwa kubakisha umuganda bikakubaha imana nibyo bizatuma urugo rwanjye rukomera kuko impamvu mu gitabo cy'urugo rwa Kristo page 336 hatwereka ingorane yo kubugira umuryango ariko tubaha imana umuryango tubaha imana umeze nk'ubwato buri hagati mu nyanja utagira umusare cyangwa singashi umuraba urabugota kandi ababurimo bose bashobora kumupfiramo umenye ko ubuzima bwanyu n'ubw'abana banyu ari ubw'agaciro mu maso ya Kristo kuko umwe mwe n'abagabo banyu mugomba guhagarara imbere y'intebe y'ubwami bw'Imana muri kumwe nabo rero burya umuryango utubaha Imana umeze nk'ubwato buri mu nyanja rwagati itagira hagati mu muraba ariko utagira umusare ushobora kugwa rero ababurimo bagwamo niyo mpamvu yisi ni umuraba ni inyanja rwagati twaye urokoka ariko twubashe Imana nibwo umuryango wacu wagira umutekano murakoze murakoze aho Deni nange icyo numva nabwira abadukurikiranye ku mugabane wa mbere abafite ingo zasenyutse numva twabihanganisha mwihangane ariko kandi ikindi nababwira nuko badakwiriye kwiheba Imana irahari ishoboye kuzura n'ibyari byapfuye kandi gakiza n'ibyari byangiritse ubwo rero bakwiye kwihangana ariko bakiringira Imana bagashaka ibishoboka byose kugira ngo bongere barwubake neza abafite ingo nanone zisa n'izigiye gusenyuka nabo icyo nababwira nuko bakwiriye gukosora ibitagenda neza bakurikije izi impanuro duhawe buri wese ku ruhande rwe agakosora ibimureba naho abafite ingo babona yuko zirimo amahoro nuko bakwiriye gukomeza inama bahawe kandi bakazirinda kugira ngo zitazasenyuka kuko Satani azogarunono naho abakiri bato nuko inama nabaha nicyo nababwira nuko bakwiriye gukoresha neza igihe kiza kiri imbere yabo kugira ngo batagipfusha ubusa ku isomo numva naherukirizaho ni mu gitabo cy'Abaheburayo 2:1 nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo Imana rero duhu uwo mwete tubyiteho bizadushoboza mu izina rya Yesu arakoze cyane reka noneho umwanya tuwe nzungu nawe agira ijambo abwira abakurikiranye ibi biganiro ndetse na nyuma y'iryo jambo turaza kumusaba ko yadushyira mu maboko y'Imana noneho tugasoza murakoze yabatwe ndetse n'abatuyoboye n'abadukurikiranye n'abazafata igihe cyo kubikurikirana Imana izabafashe gushobora ibyiza imibereho inejeje ku isi iba mu muryango nta handi wayibona hanze kugira ngo iboneke nabwo dukeneye umuryango uhaze kandi wumvikana uzawushake umuryango uhaze kandi wumvikana uba ufite abantu bafite umutima utuje kandi bemera gukosorwa ujye wemera gukosorwa ubwo mwasezeranye ku bana urukundo rurihangana noneho kubw'ibyo hariho amasezerano atatu ni ndagukunda nzagukunda ukuri nzagukunda n'igihe uzaba utagifite igikundiro ntimukihutire gutana cyangwa gutana mu mitwe cyangwa kuryana cyangwa guteranya abana cyangwa guteranya imiryango cyangwa kurushya leta cyangwa kwahukana ahubwo mwumve neza ko umwe ubwo uri mwiza wowe uzabicyanzu uwo munyantege yihishamo abonera mwihumure ahakomerera niyo mpamvu mu Efeso 5:28-29 ku bagabo mu ntege amatwi uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we aba yikunda kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we ahubwo yawugaburira akawukuyakuya kuko Kristo abigirira itorero rero iyo umuntu arwaye igifu ntabwo avuga ngo nibakimukize ahubwo akora igitondo n'ikigoroba birindura ibiryo henda nibura uko birikoze ngo arebe ko yagifata neza kuko ari urugingo rwawe kuguru niko bigenda iyo kwacitse cyangwa kuko umugabo ushaka beki rero mureke twihanganirane mu muryango twubake ingo zasenyutse abari barukomeje bakongere barukomeze abo rwari imyenge bongere barusane abo rwari rwarahengamye bongere barugorore abo rwari rwaratanye bongere bahure yarangiza abitegura bagira ubwenge kubaha Uwiteka nibwo bwenge
Imana rero izabidushoboze mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Reka rero kumusozo tuze gusaba mwene data nzungu nkuko nari mbivuze kwa dusabira, ubundi nakagaruka mukomeze mubikurikirane, mubigirire amatsiko, Imana ibashoboze kubishyira mu bikorwa. Ibiganiro nk'ibi bijyanye n'umuryango, ubuzima, ubuhanuzi, ubugorozi, niwo murimo w'ababwirizabutumwa batwaye ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi, bizabagirira umumaro kandi byakomeje kuwugira. Reka dusabe umuvandimwe kwa dusengera. Data wa twese turagushimye, wabanye natwe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kurebera ku isi, ishusho y'umuryango ni wowe cyo kintu cya mbere washyize mu isi, ni nacyo Satani yibasiye bwa mbere ku isi. Turagusabye Mana ikomeye ngo batwumva, twese twerekeze aho ushaka, udukorere ibyiza, natwe twemere utuyobore, tubashe kukumvira, tuzagira amahirwe meza, tubishimire izina ryawe. Njya mu bagabo n'abagore, abasore n'inkumi, umuryango wose ndetse n'isi yose, ugororuhere mu muryango, tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen.